Turabashuhuje abadukurikiye mwese, abakurikiye Mukakarangwa TV. Amahoro y'Imana no gufashwa n'Umwuka Wera bibane namwe mwese, amen. Reka dutangire dusenga Imana. Tumaze iminsi tuganira ku ijambo ry'Imana, ariko uyu mwanya tugiye gutangiza n'indirimbo iri kumfasha Imana yampaye, namwe mwese bafashe dukomerezeho n'ijambo ry'Imana. Murakoze cyane, reka dusenge. Mana, turagushimiye, haleluya. Uri ibyiringiro by'abakwizera, uri igihome, uri igitangaza, uri Imana ikomeye. Wagiriye neza ubwoko bw'Abisiraheli, natwe utugirira neza, turagushimiye. Uri Uwiteka Imana iza gutabara, ukagendera ku mababa y'abakerubi, turakubashye. Izina ryawe nirihimbazwe. Turasenze kugira ngo uze muri iki cyigisho tugiye kuganira, kugira ngo udukurikiye wo mu Rwanda afashwe nawe, wo mu bihugu bitandukanye afashwe nawe, buri wese agira icyo yumva, agira ikimufasha muri uru rugendo, kandi buri wese wari ukeneye ubutabazi akubone. Urakoze, urakarama Kristo, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa, amen. Tuzahora tugushima, tuvuga imirimo yawe, Mwami Imana, Mwami Imana, tuzahora tugushima, tuzahora tugushima yo, tuvuga imirimo yawe, Mwami Imana, Mwami Imana, tuzahora tugushima, tuzahora tugushima yo, tuvuga ibyo wadukoreye, Mwami Imana, Mwami Imana, tuzahora tugushima. Haleluya, tuzahora dushimira Imana, amen. Dufite ibyiringiro bitazadukoza isoni, dufite ibyiringiro bitazadukoza isoni. Uwiteka Imana yacu, nta yindi mana twabona Imana imeze nkawe, nta yindi mana igendera ku mababa y'abakerubi. Dufite ibyiringiro bitazadukoza isoni, dufite ibyiringiro bitazadukoza isoni. Uwiteka Imana yacu, nta yindi mana kabona imeze nkawe, nta yindi mana igendera ku mababa y'abakerubi. Dufite ibyiringiro by'uko uzadutabara, dufite ibyiringiro by'uko uzadutabara. Wageze ku Bisiraheli ubavana mu Egiputa, wageze ku Bisiraheli ubavana mu Egiputa. Niyo mpamvu natwe abakwizera tukagukorera amanywa na nijoro, tutazabura kuvuga ishimwe ryawe mu kanwa kacu. Niyo mpamvu tutazabura kuvuga ishimwe mu kanwa kacu. Uwiteka ngenda kwemera, iyo uhagurutse nawe ukubwira ngo icara, iyo wicaye nawe ukubwira haguruka, oh iyo uhagurutse. Uza ku mababa y'abakerubi, iyo uhagurutse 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 uza ku mababa y'abakerubi. Abaserafi mumfashe nshimira Imana, ibizima mumfashe nshimira Imana, abamarayika mumfashe nshimira Imana, abana banjye mumfashe nshimira Imana, umuryango wanjye mumfashe nshimira Imana, kuko imvanye muri buno bukode ikama inzu y'icyitegererezo, kuko imvanye muri buno bukode ikama inzu y'icyitegererezo. Abaserafi mumfashe nshimira Imana, ibizima mumfashe nshimira Imana, abamarayika mumfashe nshimira Imana, abana banjye mumfashe nshimira Imana, umuryango wanjye mumfashe nshimira Imana, kuko imvanye muri buno bukode ikama inzu y'icyitegererezo, kuko imvanye muri buno bukode ikama inzu y'icyitegererezo, kuko imvanye muri buno bukode yoyo ikama inzu y'icyitegererezo, kuko imvanye muri buno bukode yaya ikama inzu y'icyitegererezo, kuko imvanye muri buno bukode ikama inzu y'icyitegererezo, kuko imvanye muri buno bukode ikama inzu y'icyitegererezo, kuko imvanye muri buno bukode yo ikama inzu y'icyitegererezo. Amen.